mbe munyarwanda wakoze amahano, ku Imana yo wayihakanye, nk'umutima wawe uwushyira hehe? Umva nanjye ngo ndarondogora. Yesu wawe ko ari muhanano, kandi ntawe uhana uwahanutse. Nk'ayo maraso y'indacumura wiyuhagiye ukayisiga, ukaba uyatamirije butako, akujejeta no ku biganza, nibwo bukungu waharaniraga? Urakabuhama warabukoreye, wanize impinja utema ababyeyi, abasore n'inkumi ubavuza inkongi, naho abakambwe ubatema babona, u Rwanda rwiza urugira umwanda. Ruteza urubwuha bimbwa cyane, none uramo kubunga ibihugu, ugenda ubeshya ugenda usebanya, uvuga ya ndongo wiregura, ariko urabeshya barakumenya. Icyo gifu cyawe ugenda ushoreye, urohamo byose nk'ingarane, ari akaribwa n'akataribwa, ntuzi ko inda mbi yishe nyirayo? Uzabaririza ibyangunda, ariko we ntabwo yaryaga abantu. Reka nkubwirege ntakubeshya, erega amahanga burya arahanda. Wayagenda uri umugenzi, naho kuhatinduka n'ahatura, bituma abaho bakwinuba, agakomye kose ngo yampunze. Yewe ndi wowe nazirikana, maze ngafata inzira ngataha, nkisobanura mu nkiko, abacamanza si ibikoko, kandi ubyayishya nararyonse. Ariko niba wumva ubwawe wikundiye kuba ishyanga, ibyo ni ibyawe birakureba. Nanumvise ubivuga cyane ngo urashaka kuza urwana, agapfa kaburiwe n'impongo. Ibihugu byose byagufashije, waboroze watabaje, ubaka akanya urabyibagiwe, uko wabangiye amaguru ingata, ugasiga igihugu wari urinze. Ndakwihoreye nturi umwana, abo bahanga baguha intwaro bazabanze barora ubwonko. Mu mutwe wawe nta kigenda, bakurengereje akadoze, uri umurwayi ukwiye ibitaro. Simparuye ndacyakomeza, muriho mwese abari i Rwanda, abarutaha n'abarutuye, tumaze iminsi dufite ikiniga, nimumbabarire tuganire, kuko ubuzima bwo burakomeza, reka turebe uko tubutwaye. Ngo twarorohewe ni byiza, koroherana nabyo tubyige, tumenye ubabaye tumubabarire, tumenye ko imfubyi ari izacu, indushyi zacu ari twe zireba. Turye bikeya tubazigamire, naho izo mfashanyo zo murabizi, zijya kutugeraho nta gasigaye. Zizageraho zinahagarare, keretse twemeye ibyo bashaka, kandi akenshi ni amananiza. Dufobokane buhoro cyane, ejo tutaturi ku budasubirana, kandi ari igihe cyo gukomera. Tutazasubira aho twavuye, dufite igihugu turagituye, ikiguzi cyabyo ntimukiyobewe. Intwari twabuze murazizi, ntimwibagirwe ndabinginze. Intego yabo nituyikomeze, abo dusigaranye tubatega amatwi, twange ubusambo uko babwanze, ubumwe bushingiye imizi mu Rwanda. Tuniyubahe aho turi hose, ibyo gusinda udandabirana, naho uguye ntuhabyuke, ukanduranya ukaba nk'umusazi, nitubirwanye tubice iwacu, maze bijyane n'ibibi byose, tubibe amahoro atazarumba, u Rwanda rwongere ruribore, tunarutanage rubiribagiza, abatadukunda bagwe mu kaga, ingoma bihumbi hakorwe byiza.